dukora umuti. Reka dukora umuti. Yes, twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye. My name is Didas aka The Zoom TV 24. Ntago nabisiba. Dore ntago nabisiba kandi ni nk'ibi tuba tugiye kuvugaho. Anyway, uyu munsi turi ku wa gatanu ariko twinjiye muri weekend. Hari abantu batangira weekend kuwa kangahe kuwa kane. Kuwa kane hari abantu babinjiye muri weekend danye. Cyane. Ubundi we weekend itangira ryari? Weekend nyitangira kuwa gatandatu. Nibwo mba mfite umwanya nshoje akazi. Okay. Ubundi abasanzwe batumenyereye ku ma YouTube channel yacu, ubusanzwe turi n'abanyamakuru ba Radio Flash FM na Flash TV. Kuwa gatanu ubusanzwe dukunze kuba twambaye imipira imeze gutya twese. Nubwo urabona ko ufite ubururu hejuru ariko ngiye nkagira ubururu n'umweru. Abantu wenda nabisobanukirwe rimwe na rimwe nibajya babona aya mabara mu muhanda bajya bavuga ko ari abanyamakuru ba Flash. Oya niko bimeze. Muri weekend kandi tuba tumeze neza cyane. Hanyuma tuje hano kugira ngo wenda tuganireho gatoya. Muri weekend dukunze kumva impanuka nyinshi zo mu muhanda zabaye, dukunze kumva urugomo rwinshi muri weekend aho umukobwa adatinya gukubita umusore wenda bitewe n'izindi mbaraga aba yagize. Dukunze kumva urugomo rwinshi aho umugabo adatinya guhohotera akana gatoya k'imyaka, bazamujyana kuri polisi batangira kumuhata ibibazo ati nari nageze nti nari nasinze. Hanyuma turibaza muri weekend tugiye kwinjiramo, ubundi umuntu ni gute yajya muri weekend neza agataha amenya ki afite ameze neza, ni kuvuga ngo batamukuye amenye atakorewe urugomo yabigeraho gute? Ubundi ikintu cya mbere insinzi ya mbere, urabizi ko wenda urugero nko ku bantu akenshi bikunda kubaho ku bantu bafata ku gahiye. Burya iyo umuntu amaze gufata ku gahiye cyane ko ari abatari amazi umuntu abanywa, hari ukundi imitekerereze ihinduka. Icya mbere buriya wibukije ntabwo inzoga ari amazi. Ntabwo ari amazi. Ikindi kandi abantu banabimenye inzoga ntabwo ari isosi y'intoryi. Hari abantu bagotomera inzoga batazi ko burya inzoga yica cyane. Warukomeje? So hanyuma icyambere insinzi ya mbere yo kuva muri weekend umeze neza nuko ku bantu bakunda gusohoka bakanafata no kugahiye, nuko ugomba kunywa gahiye ariko ufite na discipline, kuko buriya nanone burya umuntu asagarirwa mu kabari ari wa muntu ugira amahane. Burya umuntu asanzwe agira amahane yamara gufata ku gahiye karanamusembura, yamusembura yitwa turemangingo dutuma agira amahane tugakanguka. Buriya ugiye ukanywa inzoga yawe muri discipline urumva n'ubundi utaha amahoro. Ni ukuvuga ngo kunywa inzoga ugataha amahoro ni icyambere. Icya kabiri ariko hari n'ahantu tunywera muri weekend. Abantu benshi baba bagiye mu bitaramo, baba bagiye kurya yabo niba ariko nabivuga. Rimwe na rimwe ukabona havutse akavuyo wajyanye n'inshuti yawe. Nigeze mbere ubundi wenda abantu batamenyereye cyane ngendo murokore ntabwo nk'inzoga ariko nigeze kujya mu bitaramo by'abantu. Ariko wanazinyweyeho? Oya ntabwo nigeze nk'inzoga. Ureba nk'uwazinyweyeho Dida? Ariko se ubundi areba nk'uwazinyweye. Turebere. Danye niwe wazinyoye. Hanyuma njye ntabwo nigeze nk'inzoga ariko okay, bibi by'inzoga, inzoga ishobora kuba mbi cyangwa ikaba nziza. Ntabwo umuntu wavuga ko abantu bose banywa inzoga ari bibi cyangwa se ari babi, cyangwa bose ntibanasinda ngo bakore urwo rugomo. Ariko nanone tuvuge ku kintu cy'abantu bajya guteza akavuyo wenda nk'ahantu banywereye mu kabari. Urumva we twajyanye gusangira inshuti yanjye ariko ngize amakosa ndarwanye, nawe uje kunywanira utitaye n'ikosa. Wumva ibyo byagira izihe ngaruka? Ubundi ibyo ngibyo ingaruka zabyo urabizi nyine akavuyo kabyara rimwe na rimwe kuvamo wakomeretse mu kabari. Iyo kavuyo nk'ako kabaye byanze bikunze hari ubwo mugira ibyago akagira ukomereka. Gusa ikiriho nuko iyo akavuyo nk'ako kabaye wirinda kukajyamo. Niba ari n'inshuti yawe mwajyanye bakayisagarira mu tubari twose aba ari abantu bashinzwe umutekano, wabitabaza. Cyangwa se hano muri Kigali nabonye ahantu hafi, nta hantu wagenda nko muri metero zinga utarabona abantu bashinzwe umutekano, wabona bushobora kubitabaza. So ukirinda kujya muri ako kavuyo kugira ngo nawe rimwe na rimwe wahatakariza n'ubuzima, erega nta wamenya. Ikindi wenda mu kabari turi kuvuga ku bintu cyane cyane bya weekend. Nawe muraza kutubwira ibintu bya weekend abantu batajya bitaho, nyamara ugasanga arafe amenyo ntayo afite, ari kujya avuga zasa kandi yarivugira agasa neza, yari yifite n'agasura keza bakaba baragakomerekeje bakagiyeho ibipfuko hakaje urumva. Ikindi rero abantu mujya mu kabari muri weekend ni byiza kwirinda abana b'abakobwa wenda abantu babonye mu kabari. Sinzi niba tugihuza kuko hari igihe umwana birinda abana b'abakobwa
kubirinda mu buhe buryo? Kubirinda kwicarana nabo rimwe na rimwe mu gihe mutazanye. Hari igihe wiha kwicarana nabo mutazanye, abo bazanye bakurusha amaboko, umutwe bakawumena, siko bimeze? Ibyo urabihakana? Oya, ibyo bibaho ukuntu wajya kwiyongoza idebi y'abandi. Ubwo rero icyo nacyo bakwiye kukirinda. Ikindi wenda tunasoza ni ukwirinda kunywa inzoga z'amafaranga udafite. Iki kintu abantu ntabwo bagitekereza, hari igihe baza ngo banezerewe kumutabara ukabura ikigucyura. Abantu bakunda kunywa agasembuye, mwe murabizi cyane, ugasanga niba utahiremera wenyereye Nyamirambo ubuze na tapandivo. Ibyo bintu ntabwo ari byiza, abantu bajye banywa bashyize abantu mujye munywa mufitizemo imibare myinshi, kuko buriya kandi nanone kirazira guha umuntu, niba ufite akabere kirazira guha umuntu inzoga ubona yasinze yabaye ibyatsi. Urabizi ko hari itegeko rihana ibyo bintu, kandi urabizi ko hari itegeko rihana umuntu wasindiye mu ruhame. Se wari urizi iryo tegeko? Ndaryumva nta kubera najya sinda rero ntabwo byitaho cyane, gusa ndabizi ko gusindira mu ruhame ari icyaha. Kandi iyo tuvuze uruhame abantu ntibakumve ngo ni mu isoko, buriya ni tukunyuzeho hariya ku muhanda wasinze, cyangwa tukakunyuraho muri uriya mujyi, dore uriya mujyi hariya ni Kigali buriya nubwo abantu batabona, muri Kigali tukakunyuraho wasinze, bindi abantu baba bari kubona ni uruhame baraguhana. Ubundi aho utahanwa keretse wasindiye iwawe, uretse ko inzoga ngo buriya yo mu rugo ntiryoha. Inzoga yo mu rugo ntiryoha. Dusoza rero, ikintu cya nyuma please, abantu bajya kunywa muri weekend mujye munywa mwariye. Icyo kintu ndabeshya? Abantu bajya banywa bariye kubera icyo gifiteho experience ko mutari. Okay, nagiye nganira n'abasinzi benshi, ariko umusinzi akubwira ko, cyangwa umuntu uzi, oya ni umunywi, umusinzi abantu banywa inzoga akubwira ko kunywa inzoga wariye ntabwo usonza, ntabwo uzigarura. Kuzigarura ni kakundi nyine akuntu ngo zikumerera nabi. Icyakora birumvikana, kuko urumva iriya misemburo ari ukuntu igenda igakorana bya hafi n'igifu. Urumva rero igifu kirimo ubusa byanze bikunze. Abantu mujye munywa mwariye, nibyo byiza mujye munywa mwariye. Naho ndi reka dusoreze hano, twa turi kubaha tips za weekend. Ejo bundi tuzabana tips nziza zo kuba ukuntu wagumana umukobwa wawe umukunda. Urumva nabyo tuzaza tubinyuremo. Daniel ni inzobere cyane, ashobora kuba akundanye n'umukobwa imyaka ingahe, nka 12. Ari umukobwa mfite nari mbeshye, weekend igiye gutangira. Naho ndi, my name is Didas. Daniel, ndagushimiye cyane. Yes, abarya muri weekend mwinjoyinge neza cyane, enjoy responsibly. Tubibutsa ko this is Kigali, iriya ni Kigali, you make sure you enjoy, ariko nanone kwinjoyinga responsibly. Mu kanya ejo bundi polisi itazagutambikana, cyangwa se abandi bakagutambikana kubera iki wanyoye umaze kunywa, unanirwa kwikontorora. My name is Didas, keep watching, keep subscribing no kugenda mugakanda kuri ako kamenyetso k'umutuku. Uyu munsi nakoresheje telefone kuko kamera mwari mumaze kuyimenyera, niyo mpamvu tugize gutya dukoresha ka telefone. Waba mwita Mwamba Jackson, ni umutekinisiye cyane ukomeye cyane hano kuri Flash TV. Ikindi kandi tubwira ngo abantu mwese weekend nziza, Imana rwose ibahe iby'umutima wanyu mwifuza. Ikindi ku bantu bajya gusenga, abantu b'abadive bajya gusenga ku isabato, babwire ngo amasengesho meza. Abayisilamu namwe nizere ko ibintu bimeze neza cyane mwasenze. Ikindi nanjye ariko nkeneye kujya kwiyogoshesha uyu musatsi, aho uyu musatsi rwose atari sawa neza cyane, ngiye kwiyogoshesha, ariko hari abandi bantu babizi nk'ikindi kintu, ariko ngiye kwiyogoshesha uyu musatsi kugira ngo kuwa mbere tuzahure tumeze neza cyane, ndeba neza cyane, ntafite umusatsi umeze gutya, ibintu bimeze neza cyane. Abakobwa by'umwihariko ndabasuhuje, nkasuhuza cyane abakobwa b'inyangamugayo, nkasuhuza n'abasore b'inyangamugayo, nkasuhuza n'abapapa b'inyangamugayo. Urumva, ntagaya cyane abantu batari inyangamugayo. Tugaye abantu umuntu aguriza amafaranga ntibamwishyure, tugaye abantu umuntu ahana nabo gahunda bakayica, tugaye abantu kugeza n'uyu munsi, tugaye umuntu utarafata akanya na gato, amasegonda nk'icumi ngo asenge ashimire Imana ko yamurinze. Ibyo ni ukwihagararaho kandi rwose kudafite ishingiro. Nyabuneka ujye ufata akanya ubwira Imana, ibwira ati Imana, at least ndagushimiye yuko uri Imana inyitaho. Ibyo Imana biba bihagije. Imana ntabwo ukeneye ko uyandikira ka poem kenshi, ariko at least Imana ibikeneye kugira ngo unayibwira ati rwose Imana ndagushimiye yuko unyitaho. Urumva, abadive rero nk'aba Papa Didier, abadive tubifurije isabato nziza.
Haleluya. Amen. Papa Didier Karame. turakwemera cyane. Twifurije isabato nziza. Yego. Twakubwira ko iyi ni The Zoom TV 24 ukurikiranye kuri YouTube. Twaba turi kubwira abantu ko ikintu cyiza kigufasha muri weekend ari ukwirinda ubusinzi, ukirinda kujya mu bigare, ukirinda kujya mu bushuti budafite ishingiro, ubwo n'ubusambanyi. Ikindi gikomeye kurushaho, abantu bagasenga. Yego. Waba uri umudivu ugasenga kwa gatandatu, waba uri umuyisilamu ubwo kwa gatanu wasaye, waba uri inkange w'umurokore umwadeperi ukagira ute? Ngasenga ku cyumweru. Ibyo muri weekend bo bitagenda neza kabisa. My name is Didas, keep watching. Gracias.